Ariko se boss, ko numvishe yivugishwa ngo agiye kuzana umwana w'ahangaha, kandi abana bo mu cyaro bajya kubi, ibyo najyaga bigiye kugabanyuka. Nari nangiye kwitorera kabiri, ariko arabeshya sha, nzamugerera. Ni njye mwami w'igikoni. Boss ko igikoni atakigeramo? Ubwo reka nze mubwire agire icyo anuma, buranakeye. W'amatoroshi. Ujya ku isoko. Boss, nari nkwitabye. Nizere ko uyu munsi turi buhahe inyama. Inyama? Tumaze iminsi reka tutazirya. Ubwo aricyo ushaka simbizi. Reka ndagura iroti. Cyane. Wewe asha, wankoze ibiki? Ese ibiki? Kavuna umuheto we, twumvikane yuko mu 100,000 bari buguhe turi bugabane 50 50 sha. Nze nishimye ngo ni amafaranga bankubita inkoni sha, 50. Mva rero nkubwire. Njyewe numvaga ugiye kundira amafaranga. Nanjye mpitamo. Matoroshi nagiye kumutuma kuri wa mwana akamubwire. Ahubwo ibyo tubyirengagize, namaze kumenya ko atari we wari watoraguye biriya Ntabwo ari byangombwa. njyewe nyine. Ese rero uwo mujama, twirengagize ibyabaye, uwo mujama watoraguye ibyangombwa avuye ahangaha bamuhaye amafaranga 100,000. Twirengagije ibyabaye, namaze kuperereza amenya aho aturuka ahaba. Aha. Ahubwo ibyiza si wari utambitse, nanjye nambitse gutya ngiye guhaha, hari n'urwana boss yarantumye. Ahubwo tugende mpite nanahakwereka. W'amatoroshi. Wibuke uzane na wa mwana hahandi yahageze. Ntabwo numvishe. Wibuke uzane na wa mwana yageze hahandi namubwiye. Sawa. Ase ubundi nkawe urambaza iki wowe vipi? Ntuzane ibyinda hano. Ase ubundi nkawe urambaza? Mbasha hano, ntuzane ibintu by'intuza. Uraho papa. Ntete sha. Ni byiza. Amakuru yo mu cyaro se, mukecuru ameze ate? Ameze aracyameze nk'inkumi. We matoroshi. Karame boss. Uyu nawe genda werekeho umwana aruhukira, unamwereke unamuhe n'ibiryo. Ese mbizanye bihiye n'ibibisi? Nabibuze, nsanze ku mabagiro hose hafunze. Ese wabibuze? Nabibuze. Genda ushake ikindi teka rero. Njyana gake. Shiri. Amakuru. Mbega amahanga, mbega amahanga, kwabaye kinini. Wabaye munini nyine, imbabazi y'ikinyishu mbona yimukumbuye ntushobora kubyumva. Ni karibu, ni karibu, ni karibu. Reka ahantu nicara wowe. Niba wicara ndaza n'akandi gatebe, nta kibazo. Amakuru yahariye ahantu se? Sha, amakuru ni meza kabisa, ewana ni ahantu heza cyane ewana. Ahubwo nzasubirayo. Nizere ko imari nzaza nayitunganyije neza. Oya, ibintu birateguye, biri stand by, nta kibazo. Okay, ejo nzagenda. Oya, ibintu birateguye, biri stand by, nta kibazo. Pasiporo niyo niko kantindije ariko. Nese uta passport gute ubundi? Agataye. Ubwo se uhita urumva ibintu bitari guhera. Yarabonetse nta birenze, yarabonetse nta birenze, ariko nyine ejo ni gahunda nyine wumve yuko nzagenda. Ahubwo None ubu hano nawe uzagendera? Ahubwo hano twagize n'umushyitsi ariko. Uwuhe se kandi? Kanze muguhamagaye. We Ngoma! Kara! Kara papa. Suhuza mawe. Bravo. Umwana se ni uwuhe? Umwana wo mu cyaro nyine nawe kamuzana muri kumwe nyine. Mu cyaro kwande? Iwacu. Mu gihe cyo mupfana? Eh, umwana no mu miryango. Nazanye ngo abe yibereye kumwe namwe. Mupfana iki? Ah, ko mu miryango nyine biri aho ngaho. Imiryango ya kure nabonye ko ataguma mu cyaro nyine ndavuga ko nkazane kabe kibereye hano. Ese kuki wamuzanye utambarije? Ah, oya nari nzi ko ndi bukubwire no muri network ari iwanyu biba bigoye ari Ese amahoro. ufata imyanzuro wenyine, urugo ni urwawe wenyine. Aya nawe tujye tuzabiganiraho ntarebe. Eh, azajya abahanga mwe muganira ntarebe. Reka ngiye ubwo ndebe kumba nipanga ibyawe urabishoboye. Niko se wageze hano ryari? Muri iyi minsi. Ntabwo numva ukuntu waba warageze aha ngaha. Mbese uje kuba hano nk'iki? Kuki uri kubimbaza se? Urumva ntagomba kubikubaza rero. Ntabwo nkuzi muri uru rugo, urumva? Sinakubyaye, ntabwo uri umwana wanjye, gusa urumva. Urumva ntafite ishingiro ryo kubikubaza. Ese sha bundi nzamenya n'iso. Si we mbaza? Si wowe mbaza? Iki cyana uramenye kigena n'amenyo nta n'isoni. Uzasubira iyo wavuye. Mpamagarira amatoroshi aze hano. We matoroshi, nyoko aragushaka. Cyane aka kanya utangiye kunsuzugura. Mabuja waje. Mabuja, nari mbitabye ngo muranshaka. Nibyo nari nagushakaga amatoro, mbabarira umbwize ukuri. Uyu mwana mbonye aha ni uwa nzamenya. Icyo muziho azi kurya. Ibyo ndabikubajije. Ese mabuja ni icyo wambwiraga? Njyewe nkubajije ko ari hano hari ikintu wambwira papa we ninde? Ndakubaza uyu mwana mbonye aha ni uwa nzamenya. Mabuja, mva nkubwize ukuri. Ngambwira. Mbwira. Uriya mwana